imuhanga tubayeho neza gute turahinga tukorora ndumva ariyo mirimo tubashije gukora twebwe nka rubanda rugufiyo hari ubwo wahinga gutashyizemo ifumbire ntacyo wabashaga gusarura ariko nimba warahinga ukaba wasarura n'ibiro icumi ariko byikubye kabiri mu rwego rwo kuzamura ndetse no kongerera ubushobozi abahinzi n'aborozi hagiye hafatwa ingamba zitandukanye zifasha kongera umusaruro ku bahinzi bamwe mu baturage baganiriye natwe bo mu karere ka Ngororero bishimira aho ifumbire ya nkunganire yagejeje ubuhinzi bwabo ngaho kuri ubu ngubu umusaruro wabo wikubye kabiri ntabwo bayishyuzaga batangaga ifumbire noneho ukagenda ugahinga bamara guhinga byamara kwera akaba ari bwo uzishyura ari uko wayejeje ntabwo bishyuzaga mbere n'ubu niko bimeze akamaro ya fumbire yamaze nuko nk'ahantu heraga nk'ibiro nka 500 ubu bishobora kuba byarikubye kabiri kuko yigiye mu butaka cyane nko ku bigori niba nta bigori byajya bikunda kuhera ariko uyu muntu wagiye akoresha iyo fumbire yagiye abasha kubona ibigori akarya agasagurira n'isoko bitewe na ya fumbire ubwo nkumva ko byanga bikunze ya fumbire yagiye igirira akamaro umuhinzi kuko mbere atarayihingisha ntabwo yasaruraga umusaruro uhagije hari ubwo wahinga gutashyizemo ifumbire ntacyo wabashaga gusarura ariko nimba warahinga ukaba wasarura n'ibiro icumi ariko byikubye kabiri igihe byagenze neza ko imvura yaguye neza uretse ubu ngubu imvura yaba yaraguye nabi ikaba nyinshi ibishyimbo bikaba byarapfuye aho imyaka ikaba yarapfuye ariko noho iyo wateje ifumbire hari umusaruro uzaho kuko ya fumbire iba yagiyeho itazi igihombo cyari gukomeza kikagira umuhinzi kuko arahinga akavunika ariko gusarura ntasarure imyaka ihagije ubutaka bukanagunduka ariko iyo yashyizemo ya fumbire asarura imyaka ihagije akarya agasagurira n'isoko noneho kandi no ku gasozi wari wayamyaho ugasanga ko ishimishije n'umuyobozi hagira akaba ati umuntu kuko yahingishije ya fumbire ugasanga imyaka irasa neza yahinduye byinshi kuko umuturage uri aha ngaha arahinga agakenera ifumbire abona ifumbire gusaba abaturage basaba ko iyi fumbire yakabaye yongerwa ngo dore ko hari n'abaturage batari bakayibonye ngo bitewe n'uko umuturage uhabwa ifumbire ya nkunganire iyo yejeje aribwo atanga ubwishyu bw'ifumbire aba yarafashe ndumva ibyiza ari uko nk'itangazamakuru riba ryageze mu baturage bajya babasha gukusanya bya bitekerezo bagiye bakura mu baturage noneho bakabavuganira bakabasha kugeza ibitekerezo mu bandi bayobozi bo hejuru noneho wa muhinzi niwe akabasha kumenya uko iyi myaka yazajya yihinga kubera kuba bamuvuganiye kuko hari bamwe mu baturage bavuga ko batari bagerwaho n'iyi fumbire muri iyi gahunda ya nkunganire twagerageje kuvugana n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuhinzi ntitwabasha kubabona kuri telefoni ubwo bazagira icyo badutangariza ndetse n'ingamba zirimo gufatwa mu rwego rwo kugeza iyi fumbire ku baturage tukaba tuzabibagezaho mu makuru yacu ata BTN TV mu karere ka Muhanga na Ngororero ndi Ndahiro Valens Pape. Bamwe mu baturage bo mu murenge wa Munyiginya mu karere ka Rwamagana baravuga ko muri uyu murenge nta soko rishobora kwifashishwa mu kugurisha umusaruro w'imyaka yabo. Ibi bavuga ko ngo bakeneye kugurisha uyu musaruro bakora urugendo rurerure bajya mu isoko rya Ntunga bakaba basaba ko bakubakirwa isoko rusange ry'umurenge. Dufite ikibazo cyane cyerekeye cy'isoko kuko tweze imyaka tukubara ahantu twayijyana mu isoko niba kugira ngo tujye ntoza i Rwamagana cyangwa tugende Ntunga hatubera kuri ariko tumenye nk'isoko hano hafi nibaza ko twagira agaciro ku myaka yacu ajya agaciro kuko isoko nigera tubangamiye cyane ingaruka ni uko nyine imyaka tuyeze igahera mu nzu ntitubashe kuyijyanira igihe kandi tuba tuyejeje kugira tubashe kubona amafaranga yo guhinga kongera tugahingisha tukarihira abana mu ishuri nyine ni rwa rugendo ukora uzigiye ujyana imyaka iruhunda cyangwa se ukayijyana Ntunga hano dufite isoko nyine rigaragara ko twabasha gucuruza turi hafi ibi byuko abaturage bavuga ko badafite isoko rusange bishimangirwa na niyo mwungeri Richard umunyamabanga nshingwabikorwa wo mu murenge wa Munyiginya nk'uko bagiye babibabwira cyangwa se wenda natwe babitubwiye n'urugendo bakora rurabavuna ibyo rero bitubangamiraho yuko hari abamamyi bashobora kubasanga mu giturage ahantu kure bakabagurira imyaka yabo ku mafaranga makeya ariko hari isoko rero abo ngabo babagurira ku giciro gitoya ntago byaba
nukuvuga yuko tubonye isoko tukarishyira hagati na hagati hano muri Munyiginya cyane cyane imyaka yera hano muri Munyiginya byafasha abaturage kugurisha ku giciro kibashimishije. Kakuza Henry umunyamabanga nshingwabikorwa w'akarere ka Rwamagana avuga ko abaturage bazubakirwa isoko rusange nyuma y'imyaka ibiri ngo kubera ko babanje kubakira isoko rusange ry'abaturage b'umurenge wa Muyumba. Gahunda y'amasoko muri aka karere irahari. Muri uyu mwaka ushize twubatse Gishari na Muhazi. Umwaka utaha buriya tubikora bitewe na politiki zihari. Umwaka utaha ni Muyumbu. Umwaka ukurikiraho naho ngaho Munyiginya. Gahunda irahari gusa bikorwa bitewe n'ubushobozi na politiki uko ziteje. Abaturage bo muri uyu murenge wa Munyiginya bakunze kweza ku bwinshi ibigori ndetse n'ibishyimbo, bityo ngo bagakora urugendo rero bajyana uyu musaruro ku isoko rya Ntunga, akaba ariho bahera basaba ko bahabwa isoko rusange ry'umurenge. Yusuf ubona bagenda BTN mu karere ka Rwamagana.